Rwose mukuru wawe mu gihe adahari twajya twicara tukaganirira, tugahuza urugwiro, mama. Mwese ubundi se tujya tuganira? Aya, rimwe kuganira si ubwo nk'ubyumva nyine, ukajya unyemera nkanakora nkaha gutya. Kurangiza agasanga uri kunkoraho. Ese twe turi abana? None urabona nk'utu dusitire rero mba naragiye ngushakira, ngira ngo njye nitegereza ubwo bwiza bwawe. Wanyambitse neza, uranitse ukuntu abasore ba hano muri iki cyaro baba banseriye ngo nambara neza. Abasore? Nyine abasore baba banseriye ngo twambara neza. Baragasara burundu. Ariko ubundi ibyo baba babireba, barabishinzwe. Ariko mba ngira ngo nanjye aba ari njye ubireba. Si ko kureba, ariko rero unateye neza, ntabwo giteye nka na mukuru mukuru wanjye wawe. uteye neza nuko wambaye ibintu bigira abawe. None ugire ngo iyo yose idefe aba agomba kwambara nk'uku tungutu. Noneho urabona nk'aha ngaha rero, yo, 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 yo. Kandi rero wowe n'imyaka iracyari mito, warashaje. Barashaje. Buriya ni nayo mpamvu mba numva aka gace twakimuka. Nyine se baba bicaye banezerewe. Mudugudu bamuteretseho ikibero rwose. Se mukuru wanjye ko mbona ari umuturage, zabyemeye? Siyo mpamvu se mba mvuga ngo twamurekera nk'aha, nawe nkazajya nkwereka abasirimu nyine bataramira. Twamurekera hano tukagenda twenyine? Bashaka rega zamu, wowe ukuntu umeze, igihagararo cyawe, ubukaka n'ubushongore ufite ntabwo bikwemera kuba muri iki gihe. Nyine n'ubundi njye birambangamira kuhaba pe. Buriya rero urabona ya mazu maze iminsi nubaka hakurya iriya. Karangiye rwose, urabona ukuntu arimo amwenyura. Aho rero ubwo Muri abayobozi ko? Shira, umeze uteze? Nari mukumbuye. Ubeshya wowe. Ni ukuri. Anyway, sha, hari ikintu ushaka kukubwira ubwo. Wambwiye. Nyine. Se ko mbona wihebye, bimeze bite? Sha, nyine ikintu nashaka kukubwira nta nubwo ari n'ubwa mbere kwanza ngiye kukikubwira, ariko nyine ku bijyanye n'inyatsi nyine, nk'uko njya mbikubwira, uburyo nkiri umwana bambwiraga yuko ngira inyatsi, bamwe bakanambwira yuko ahubwo ari njye nyatsi. Ah, ibyo bintu kuki wari ubitekereza? Shira, ni ukuri ni ikibazo. Suzi ko ndi umushoferi se? Ese ndakora rimwe amafaranga sinyabone, nubwo nyabonye ugasanga simenya aho agiye. So rero nicyo kibazo mpangiye. Sha, ibyo ngibyo nyine uba ugomba kubyihanganira ugasenga cyane, ariko ntabwo bivuze ngo ugire inyatsi gute se? Njye mbona ntameze nk'abandi basore koko nk'uko babivuga. Gute se? Cyangwa se we nkamusiga hano akaba ariwe njyana. Njyenyine? Wenyine nyine. Sanjyane, ngiye hano muri iki cyaro ntabwo makunda rwose. Ubundi wowe imiterere yawe ntabwo ugomba kuba inaha, ugomba kuba mu mujyi, ukaba mu mujyi, ukaba umusirimu, ugasirimuka, sibyo? Nanjye nkazajya mbona uko ngukoraho hose nisanzuye. N'ubundi hano mba mfite ubwoba ko mukuru wanjye yambona. Ni ikibazo byo. Ese ubu nta terambere, ntabwo ntirimuka aho ndi. Shira, njyewe bintera ubwoba. Imana izagufasha. Mbese baby, nawe nawe rero gusa ubu nitugeze igihe cyo kubaka tuzatungwa n'iki n'ibyo bibazo byose? Shira, nyine urabibona n'iwanyu ntabwo bankunda, kandi nanone ndemeka yuko biri no muri izo nyatsi ngira. Ikindi kandi nanone ukeneye kubaho neza mu rugo rwacu rugatera imbere. Si ubu rwatera imbere gute hari muri izo nyatsi, Shira? Oya, subiza ko mukunda se kandi dukundana. Icyo koze icyo mukundira rero n'imico. Icyo ni cyo cya mbere, urumva? Ibibi n'ibyiza tuzabifatanya kandi bizagenda neza. Nibyo. Cyane. Karasanye uturumbutse he? Njye nurumbuka. Kandi reka nkubwire Karasanye. Kananu wabona uvuye kwa Zamuta. Kandi Karasanye nimba uvuye kwa Zamuta uzakura imbwa yirukanka. Ni wowe maguru yawe. Reka mbwire Karasanye. Uvuye kwa nde? Karasanye ngenda gukubita. Umva. Uvuye kwa Zamuta. Uvuye kwa Zamuta. Uvuye kwa Zamuta barakwicirayo. Nide. Mudugudu musize ni uri kumwe. Nagiye kumureba nsanze mudugudu ari uriyo sha. Ubwo nawe warutumbutseyo. Umva. Simpa mudugudu nzangana nawe. Genda gashya. Ariko kwa Zamuta ahubwo wowe urapfuye nura ushaka guhangana na mudugudu. Mudugudu se ni igiki? Sibyo guhangana na mudugudu. Zamuta twese tuzamugwa inyuma. Umva nkubwire wa kagabo. Sawa nk'akantu nkawe akagabo nkawe kareshya n'akavide ka peti mitsingi nkawe ujya ubona uri amagabo koko kagabo kareshya n'ifuni yambwa imbwa. Karasanye reka mbikubwire. Merci. Merci gusa. Nyine ndishimye kubwira nzu nyine. Mbwiza. Nyine ubwo merci gusa. Ndakoze. Umva uri butumbwira ati kubera iyo mpamvu n'ijambo ryiza uvuze dushaka ahantu wenda tujya kwishimira. Kasoma ntukigire umwana ubwo ni ngombwa ngo njye mvuga ikintu akantu ku kandi akantu ku kandi. Ahantu tujya kwishimira. Rega buriya abakuru tuvuga tuzimiza. Ushaka se nko nyine wa musore wa hariya hirya. Ko abo basore ubumbwira. Nyine nuko yarambwiye ngo ashaka kunsohokana ahantu nyine ngo akanjyana nkishima nange izo nibyo kumubwira. Nkawe ureshya n'ifuni yamba imbwa. Umugabo nkawe ungana n'akavide ka peti mitsingi. Ubwo nkawe ushingira kuki koko ujye gutereta uriya mukobwa w'ikizungerezi? Reka njye mbikubwire Karasanye. Ankundira ubugufiya bwanjye. Ikindi urabona Zamuta ngiye cyankundira hano mu giturage iyo mukubise litiro imwe y'ubushera arishima we. Nyine ngende dushaka kuzangira. Oya humura mu ndege nzakujyana we. Mu ndege nzakujyana. Nzakujyana. Uzanjyana turajya muri mukuru wanjye nzabona nzakujyana we. Mu ndege rwose nzakujyana. Kandi indege uzayijyamo. Karuba ngo gusa mukuru wanjye tubonye ko turi hanze. Harya turi hanze. Mukuru wanjye yatubona cyangwa tugira undi muntu utubona akabona. Nanjye nimba uri muzima sibyo nimba Zamuda wemera ko azagukunda yankundiye ubugufiya bwanjye kandi nitwa ikibasumba sibyo kora defile montage turebe. Defile montage nge ndi umunyeshuri wo muri primaire wa Nzererezi. Wambwebwe yikore turebe. Nge nkora parade petit. Yikore umukomando petit. Utagenda gutya umusirikare we. Akakanura kazwe. Tantura gauche. Ugende. Tangaroko. Alpha. S. O. S. Go. Ndamugutwaye we. Ako kaguna go hasi neza. Yambe moja ntango tuzagisikembe. Zamuta zamugutwaye we. Go. Go. Yambe moja. À droite. Pas marche. Pas marche. Toragasivire nka. Bamukaritasi we. Iraguza umacurayizi wowe. Wambaye moja. Umbafu we. Bombafu. Uriya mukobwa wawe nakwemera we. Toka pale. Umva sasa nkubwire. Aho ira ngo njyewe matanire nawe mukobwa. Tugende tugere kwa mudugudu. Nta kibazo. Turebe uwo bari bwemere sha. Baremera ikibazo. Wowe ureshya n'ifuni yandi mba mukarita tugende. Tujye kwa mudugudu. Toka pale tugende. Tugende wa mureke. Jya ujya frase. Wa mukarita. Ndahita nza. Ukomereye nyakubahwa muyobozi. Nyakubahwa Zamuda, ngomba kumutsindira. Icyo yankundiye, yankundiye uburebure bwanjye. Uranyumva wowe? Uragashaka uburirwe. Ese ubundi uri nahe ko ntakubona? Suruta, ndimo kugaragara noneho. Gusa yanagaragara. Umva nye, Zamuda ngomba kumutsindira, Sultani we. Ni Zamuduyu se cyangwa? Ubwo ushaka kuba umukwe mw'uru rugo? Kuba umukwe nyine. Akora imbeba ziragwira ko. Imbeba genda, imbeba. Niba uri ifuku, niba uri imbeba bwoko ki? Umva, reka ushaka kuba nkubwire. umukwe mw'uru rugo. Nimba ndi imbeba, nawe uri isiha. Harya aka kantu bakita ngo ninde? Ntabwo nzi ukuntu yitwa. Ntabwo umuzi? Nzi uko yitwa. Wowe umenya gute Zamuda atazi izina ryawe? Baza mureka nkubwire, abanza umuhobere noneho. None Sultani agira ubwoba. Uretse nza ngo ukubitire ingegera hano. Genda udatuma banyikubitira ubundi wowe. Wakagabo we koko nkawe. Uretse nza ngo ukubitire. Nkamwe muri bande mudatuma banyikubitira ariko. Oya, njyewe reka nkwereke, njyewe nuba kwa mabukwe aho uzakura umugeni. Mudatuma bankubita ariko habe. Kubitwa n'inkuba kurataka. Oya, njye sinzarwana kwa data bukwe. Umva, urabona wowe niyo. Ibibazo biri muri uru rugo ni ibibazo. Mwiriwe mabukwe. Nde? Mukomere mabukwe. Mabukwe rwose, njyewe ndashaka kubera umukwe. Nagushingiye nde? Nagushingiye? Umva mabukwe, njye ndashaka Zamuda. Pfukama hano hasi vuba. Ibibazo byo mu rugo ni ibibazo kiko? Pfukama hano. Aho bigira imbere wa nturo. Ankubita pari na Zamuda wawe. Urakirwa n'agahinda. Pfukama hano. Pfukame. Pfukama. Zamuda we. Ngo murashakana. Zamuda. Ariko ibibazo ibi ni iki? Ariko iki ni iki? Izi ngegera zateye aha ni izahe? Njye ndi umukwe rwose. Ese wowe witwa nde? Uri umukwe? Wowe witwa nde? Banyita Karasanyi rwose. Ndashaka kubabera umukwe mwiza rwose. Urakarasana n'iminsi. Hanyuma wowe? Njye nitwa Kananura. Ahubwo wowe witwa Karekare. Oya, Zamuda naramukunze. Hasi wanjye geraho. We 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 we, aha ni kwa Sultani. Kwa Sultani. Uyu ni umugore wanjye. Yakunze Zamuda wanjye. No, iki ni ako none yasa amashitani uretse. Aha ni amashitani, ni ibiki? Twa n'inkuba itu kagwe ku gasi. Hanyuma rero wowe nkarya ngo ni gake? Karasanyi. Wowe nabonye upfa kugiramo akanyabupfura gake. Ikinyabupfura, ikinyabupfura ibiki? Urumva? Nawe ko ari imboga muzinga. Uyu mukobwa rero nshaka kumukwa miliyoni Wowe 3. ugira iki? Wowe ugira iki? Ubu se wowe? Wowe ugira iki? Nubwo nambaye urumoja ariko. Mugabo we, nabyo njyamba mvuga koko uyu ni bite? Oya, uyu we afite akanyabupfura, numvisha atari ikigoryi nk'uriya, ariko nawe. Mu bambere umukwe ntabwo uyu yaba umukwe wanjye. Miliyoni 6 ntabwo nabona kubona. Genda. Kiravuba se. Ariko rero nubwo munyirukanye, Kuva hano ziba. ndabona muri abagore babiri ku mugabo. Umva mbese ibyo si genda urakabonera ubi. Ubwo se urimo uravuga ibiki wowe? Ngaho. Singegera niko. Ariko ubundi Karasa, reka nkubwire, ubundi wagira ngo niwe wanteye umwaku. Twari guhura muri uru rugo wambaye umoja. Hari umuntu ujya gutereta umukobwa yambaye umoja? Kwa mukaritasi ko ari bwo nari nkibyuka, uwo wundusha inkweto wowe. Byuka se, umuntu ajya kurambagiza abyutse? N'ibipira cyambaye. Nese si ukubera ko byanduye ko nakubiswe? Reba ariko do nanjye Ahubwo ubusa aracomoka he? Reka manuke, akimanuka witonde, ndagusigira, ndamusamura mbere ngusigire. Ko ntabwo wabanza ngewe ngo ninjye ugomba kugusigira. Noneho ni imvange tuba turiye, ni ibirayi n'ibitoki n'ibishyimbo. Ndakubwiye, Uransigira gabanya. Se ahubwo. Reka abanza agicomoka hano utuze, mbanze ndangize gahunda. Ariko reka nguhe, Karasi. Mbanze musamure. Karasi. Ndagusigira. Ari njyewe nawe mukuru ninde? Udatuma nkwica. Ari njyewe nawe mukuru ninde? Urapima, ndakwicana nawe. Reka nkubwire, ari njyewe nawe mukuru ninde? Subiza icyo kibazo. Eh? Ari njyewe nawe mukuru ninde? Ese niba ufite imyaka nk'iy'ikigona? Okay. Njye ibyo Reba nameze imvi, diviye bar. Noneho njyewe nawe, njyewe n'umwana wowe uri nk'umwana wanjye, ntabwo tugomba gusangira ku isahani imwe. Ah, mudugudu, assalamu alaikum. Ese wagiye unansuhuze ko mbona undakarira? Hari ikibazo cyanjye nawe? Guhorera salama bitaguteye n'isoni. Kukwifuriza amahoro ni ukuntera isoni. Nese warebye usanga nta mahoro ufite koko, cyane utayafite. Kanukira ku nzira. Niba utishyura mituweli ubwo ufite amahoro, niba utishyura umutekano ubwo wowe ufite amahoro. Ngo salama. Reka nkubwire rero, ahubwo we do ugomba kuza ku isonga ry'umuturage tugomba gushyira ku karubanda, utazi kwiteza imbere no guteza imbere umuryango we. Wabanje ukayishakira muvandi, ukareka kwirirwa icyatsi. Vuga gutyo nyine, ayo ni amafaranga yacu amaze kukugira gutyo, usigaye uhagarara imbere y'umuturage ukavuga ni ijo nyore. Reka reka reka. Ushatse kuba ko ndya ruswa? Ntabyo mvuze, ariko n'ubundi niyo umuntu yanabivuga, ubundi hari umuntu ubayobewe. Ariko uko unanyibutse ibuye wajyaga kuvuga ngo uriya mukecuru ari hirya ngo kugira ngo mwemerere ko akora ibikorwa bye by'ubwubatsi, ngo yampaye akantu, biriya bintu byakorewaga wiki. Unamenye umuntu se nimba amakuru yabashije kuyamenya, unande unguremo akantu nanjye nceceka. Mugurira se fatanije nawe ubuyobozi. Ni nagahugutora bizagenda gute? Ariko ko numva ushaka kundagira. Ubu se niwe umuntu nitutagutora ngo uzongera usubireho. Wowe ntuzange nyuma. Nta muntu uzongera gutora. Ninahindukira nkakubona inyuma yanjye. Njyewe nawe ntabwo sibyo, ntabwo ngomba gusangira ku isahani imwe nawe. Damuda va hano sha agasuzuguro kawe nitugufashe. Ubundi abagabo bushize mwaje kuneza nyine icazwa hariya, icazwa hariya. Manuka se cyangwa nkume n'uwo mutwe. Ntabyo we.